Maybe. Rya mbere banyita Convention Center. Ehe, undi? Convention Center bikaba byaraturutse kuba nari mfite amafaranga menshi cyane. Convention rwose arimo aransetsa. Ubu ngubu ufite amafaranga menshi cyane. Nawe nyifite. Abakobwa ntabwo Nayubakishije barakurwanira. inzu. Amazina mu ncamake twumvise. Amazina muri y'ubuhanzi ntabwo nayasize. Bayita Bire Dragon Mapikiso zisho rya Jomere Target ari amanyarwanda, aka Mr Who, igikundiro muri Eyo Entertainment the company. Andi Eyo TV uyu munsi niyo yari yaje. Gushaka uragukeneye. Ya, ugira ikintu ubwira abana usanzwe urera, abanyeshuri, abarezi, abarimu, so abadiregiteri n'abandi bantu musanzwe mu bantu baha impanuro kuri kino cyorezo ubona kizengereje isi. Reka mbanze mbasuhuze abo ngabo bose duhuriye ku Yegura n'abakumbuye. Wenda n'abakumbuye. Icyo ugomba kumenya ni uko umutima wanjye Harimo ibirayi. Hariya banza ukarabe, ukarabe. Fungura neza, fungura neza. Ya, abadukurikiye murabibona hano tugeze hano mu isantere, dusanga hari umucuruzi, dushaka kuganira nawe atuganiriza ku buryo yakira abakiriya. Umucuruzi witwa nde? Mazimaka Egide Habibi. Habib, Habib Mazimaka Egide Habib. Iryo ni izina bakunda kunyita mu gisilamu, nuko maze iminsi najya kwirayidi. Nuko tumaze igihe utajya ku irayidi. Dusanze urimo ukarabya umukiriya, wari ugiye kumuha iki? Nari ngiye kumuha ibirayi. Bijyanye n'ubuzima turimo, bijyanye na guma mu rugo. Ahangaha rero mubona tugeze, ngeze ku musore uzwi cyane urimo ucuruza ibiribwa abaturage. Tumuzi ku kazina ka Convention muri ino santere ya Kabuga. Convention, amakuru? Ni meza. Ya, so ni Eyo TV, sibyo? Kugira ngo tuganirize kuri gahunda ya guma mu rugo, ese abaturage utanga serivisi gute kugira ngo abaturage ugende ubaha ibiribwa bajye kurya? Ubikora ute? Uzi no kutubwiraho gatoya ku kazina ka Convention, ubundi kaje gute? Icyo kazina ka Convention, igituma katumye kaza ko mba ngomba kuba natanga keya nk'umucuruza mwiza kandi nkaba Tubwiraho gato, urakoze cyane. Tubwiraho gato ubundi kugira ngo Convention ni izina ryaturutse hehe? Ngo wubatse inzu ngo imeze nka convention, ngo cyangwa byavuye ku mineke, ngo nazava kuba abantu ngo bahita babona uri convention? Igituma nubatse inzu imeze nka convention, bakavuga ati "Ni nari kubaka nka convention", byaterwaga n'uko bari bazi yuko bose bafite amafaranga menshi cyane. Birangira ibaye convention. Igituma rero bari bazi ko nari mfite amafaranga menshi cyane, bose bari bazi yuko nijya kubaka inzu baka convention center gusa. Bajya kubona babona nzamuye inzu y'agacurama iciriritse, bakibaza n'uburyo nzazana umukobwa uhenze cyane. Ahubwo kuzana umukobwa uhenze cyane, yabona arambagije aza kunca amazi, bitewe n'uko icyerekezo nari maze kwerekana cy'inzu atari kimwe. Kandi buriya mu kubaka inzu iciriritse, burya inzu ni ikiririye. Ikintu nabikoreye buriya nagira ngo nshakishe buryo sinzigarana amafaranga umuntu yaba yifashishije mu rugo igihe umuntu yubatse urugo, kuko buriya utagera munsi y'urugo, nk'ibintu byaje byo gutura mu midugudu ntabwo aba ari byiza byo kuvuga ngo munsi y'urugo aba ari munsi y'urugo. Buriya uba ugomba kugira icyo wifashisha nk'umuntu wubatse urugo bwa mbere wifatishije. Yitwa Convention. Yitwa Convention Center, ariko naranafatishije. Arakoze cyane rero, mwabibonye ni Convention twaganiraga nawe. So ibindi, mukore subscribe kuri YouTube channel yitwa Yeyo TV. Ubundi Convention tuzongera tumubagezeho nyuma y'ibi bihe bya lockdown cyangwa se guma mu rugo, atubwire ukuntu noneho abona abantu bari ku ubuzima bumeze. Urakoze cyane, Convention. Record.